चलो। सावा सवारी कंसे बीबा को कदोगो ये कोर्बोस हेलेनस विनहन जंडो मुनुरी कुको मंगा कांडु सिको मुर्गी हानो ना गरी को आगा सुसुगुरी ये कोर्बोस Hey, ni wewe parufe? Hey, itanya ndose man. None se man, uhagarara hano makomanga nkageze igihe cyose. Siko nangiye no kwita nige. Wahura n'iki kwa no muri iki gipanga ibintu birimo ni danje. Gusa akazi karimo. Karima akazi uko akazi karimo ariko umuntu ahemba. Sha ni ndege nge nayo. Urabe? Boss uraha umva. Ni ngegera mbi cyane. Kuguhera. Hanyu. Habinama. Oya reka ibyo tubyihore. Ngiye nayo nkuzaniye ubutumwa. Iriye wanyu mu cyaro bamamagaye. Ariko rero twumvikana. Ntabwo nzajya mpora nzamuzanira telefone. Yego byagenze bite? Ntabwo mbizi ubwo ngiye kuguhereza mu ivuganye na mama wawe. Ariko telefone yanjye urabona irahenze ibintu byo kuzajya uhora untiru ntiru. Wegurire iyawe. Umura boss ukwezi kurenda kuzura ni kuzura nzaguriya. Akira muvugane. Uzagura iyawe mana. Aro. Mukecuru aho. Ndaho nanjye ndakomeye rwose ubuzima I Kigali maze kubumenyera. Amafaranga se sha amafaranga yo nakubeshye rwose ubu ngubu kuyabona ni danje. None se kumenyera ubuzima I Kigali ni ukubona amafaranga. Ariko malariya reka reka barongeye bararwara se. None se supanete mwafashe zamaze yazubakishirije inkoko none se ubu ndabigenza ne koko na boss amaze iminsi mwaka amafaranga mbarira ubuntu bw'amafuti gukora no ku nzu yakwandura akakwandikira koko ubu nagira nte koko kiravashaho nita none se kanze ndebe ukuntu mbwira boss ndebe kamudufaranga nkoherereza ndayohereza kuri telefoni birakunda mereza na fone ya nyuma niba narayiguze urya neza wahura n'iki subayo nari kuzagura ko yuko genda ntacyo urakoze niko sha kwatinze urukimara iki sha usanze arinde umuhungu w'inshuti yanjye yaranzaniye telefoni ngo mvugane nabo mu rugo ngo bararwaye barwaye iki sha none se sha muri iki gihe tugezemo kiri iterambere bizoveniveni hari umuntu ukirwara malariya none se sha nta supanete mwafashe bose supanete bazubakishije ikirugu cy'inkoko niko se sha uwo ni siko uwo ni wowe ni mwene wanyu ni umuyobozi w'umudugudu mbere nkubwire sha ariko manza mutuye ahantu hari ibintu by'ibihuruhuru n'ibintu by'ibidendezi ubundi iyo mutuye ahantu mu bishanga hari biriya bintu by'ibihuruhuru ibintu by'ibidendezi niho umubu wororera ugasangura bariye nyine none sasha uri kugira ngo umufashe iki ahubwo nagira ngo niba mufite udufaranga mumpe noherereze mu rugo bamwe aka kanya uje sha ugenda utariri ya shende iri kwidirishya sha yego boss ahubwo se sha ko ndeba yashize yesu we ntanatanu nariye rwose ntanatanu wariye siyobeye ko nagiye nkukata reka nkurebe humura ndebe ko hari ahubwo se sha sindeba ukwezi kwawe kwaburaga iminsi itatu yego boss hanyuma nizere ko twari twavuganye ko nzajya nkwemba 2020 ngomba kukongeza ku kwezi kwa kabiri ukwezi rero nari ntarakongeza ubwo uri gukorera 2020 yego boss wabyumvisha kankurebe dore waje ku itariki 14 yego boss reka ndebe mwana yanjye yashizemo rwose wakana dore urabona ko ku itariki 14 ukigera kuri 15 wahise umena isahani iriya y'idoro urabyibuka burya nagukase igihumbi dore nanone kuri 16 bukeye bwabo mba nkusanze uri kureba televiziyo kandi narari kubujije burya nararakaye nkukata bibiri nyura kuri 19 nanone ejo bundi kuri 19 nabwo naragutumye uratinda nsanga uri mu gakungu burya narababaye nkukata icyatanu
ureba none aha ngaha ibuka cyaje ngusangana na nyoko bujuri kumubwira ubushaje burya narababaye cyane kandi narakubujije nararakaye mukata bitandatu ndabona naha ngaho nyine aha dore naha handisha dore naha naragukase bitatu magana atanu cyaje unsanga mu bandi bakire bagenzi banje ukampamagara ntago byemeye ko umukozi ahamagara boss mu bandi bakire bagenzi urya baransuzugesha urya narababaye mu katari 3500 ikanyateranye ndeba asigaye no guhuboherereza sha 3500 yose hamwe sha amafaranga nagukase ni 21,500 kandi sha ugomba guhemba umushahara w'ibihumbi 20 none se shakado ubwo urumva utari imideni ry'icyatanu none se boss ubu niba ukwezi kurangiye ndi imideni ry'icyatanu ubu mwaka uzarangira ndi mangahe bivuze ngo ni wowe ugomba kunyishyura ideni ry'icyatanu yeye ntasoni none se reka uraza kunkonsomera mu rugo rwanjye wakabimenye niba ukwezi kurangiye uri mu ideni ry'icyatanu ukwezi kuri kubura iminsi itatu ntaso uraza kukonsomera mu rugo none se niba uri mu ideni ry'icyatanu ukwezi kudashangira urumva uzaba uri mu ideni ryangaha bamwaso gicucu gumaho ndaje bipose by'iki gihe n'indambi yabyo nkaburi yakiriye cyane ko nakivuna fata nibi ngiri bira mu rugo ba consommation gusa vano bose ni vano nibiryo wariye simbi gukase genda se bose genda kingura genda kishinze bose cyaje Yesu ubundi se buracyabonaga 2020 nzabikora kuko kwezi yo ntamukata